Umutoza twamenye ko Mugeni Fabrice yagarutse mu kibuga none imikino iba yibiri atagaragara no muri 18 ukoresha yabafite iki kibazo gufata amafoto gufata ama interview no uburenganzira bw'umunyamakuru ariko kuvuga ngo ugiye kubinyuzaho hand direct ntabwo biba ubyo kandi wabifite ariko ibyo ntabwo byaje umuntu umwe ngo bigwaho ngaho ahubwo nuko hari abantu babatekerereje barabikora ubu ngo abana babo niho bari kubigenjoye yes eh babaho kwitanga no kugira ikindi kintu umuntu agose igeneration ya Rayon Sports ni bunsi tuzavuga tuti abakurambere bacu batwubakiye ikipe badusigiye ikipe y'igikundiro barayituraga none natwe tuzavuga tuti natwe abadukomokaho tuzabaraga ikingi tuzabaraga iki tuzabaraga Rayon Sports fita ukura kandi nibwira ko stade ari kimwe mu bintu bizatuma Rayon Sports ibaho ubuziraherezo ewe twese iyi generation ya Rayon Sports iva hangaha twi umukoro tuvuga tuti iyi stade gikundiro stadium nitwebwe izavamo kandi tuzayisigire abana bacu bavuga bati ababyeyi bacu barabareye ubukuri barabareye ubukuri ntabwo barabareye bamagambo nyamuneka rero nimutabire MK Card hanyuma dukomeze twubake gikundiro imana twihereye aha ngwibyo rero ubwo turi ku wa gatandatu twavuga ko abareyo batangiye kugaragaza umwuka mwiza kwitabira ayo bikorwa by'abafatanya bikorwa abayo ko gatandatu mu rugendo rero rwerekeza mu karere ka Huye Jean Paul bya bindi bavuga ati Rayon Sports iraherekezwa ahigiye hose izigera igenda yonyine cyane usibye babafana haje na president d'honneur Paul Ruhamyambuga naramubonye abitwa ba maitre Zitoni bari bahari na basaza baherekeza Rayon Sports n'ubundi kugira ngo uzamenye ko Rayon Sports yakangutse nuko bona abasaza bahagurukiye ariko maitre Zitoni we yansekeje yamwe ngo batunyabitse igitego ku munota wa kangahe ngo aho stade basohokera kuri numero butwi no ari mu karere ka Huye niwe niba ariko navuga na karere amenyera abantu naba wabo yarahakuri urumva rero aho tindasohoka muri stade no ntabwo ndavuga atabamo corona no ndavuga ariko cyane Jean Paul reka duhere ku bakinnyi 11 babanje mu kibuga ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports ahari hari Kimenyi Yves mu izamu yes Kimenyi Yves ari mu izamu muri axe harimo Rugwiro Elive na Iragire Said bamaze kumenyerana cyane ubona duo yawo bo imaze gufatisha hanyuma Rutanga Eric ayari kuri gatatu kuri kabiri hari Iradukunda Eric Rado hanyuma mu kibuga hagati hari Miraf wakinaga umukino wa kabiri yikurikiranya Miraf ugenda nawe usa nkaho yemeza rubanda hanyuma kiraga na Commodore Olekwe Commodore mukinnyi nawe ugenda wigaragaza hanyuma imbere yabo hari uyu musore wa Omar CDB hanyuma ku ruhande rumwe hari Iranzi Jean-Claude hanyuma Iranzi undwanyi bwawe hariho uwitwa Mugisha Gilbert hanyuma umwata kumwe yakinaga ari Sarpong Michael ariko tugaruke hagati urebye uburyo CDB na Commodore bari gukina na passe bari gutera bashobora gutera passe eshanu bagenda badonyaho bakagera imbere bagatanga passe ahubwo tukagira cya kibazo cya finishing Sarpong akawusha kotera mu ntoki z'umuzamu cyangwa kotera ipoto Gilbert akaba yawamurura ariko baro yamugezeho harimo ikibazo muri yurata igitego ariko burya nge nabonye muri finissage ya Rayon Sports atari naho hari ikibazo cyane ugereranyije n'andi makipe ntabwo ushaka kuvuga ikipe inyere yose ahangaha ariko ubusatirizi bwa Rayon Sports uzajya kubireba burahusha yes ariko burya guhusha ni ikibazo abantrenere bashobora gukosora hari igihe haba ari ikibazo cy'igitutu cy'abafana manque de concentration precipitation ibyo ngibyo bwa bari bikosora ariko nanone gatare nge ntabwo navuga ko atari ntabwo navuga ko ari byiza kuko hari arabo biri boss arabo ari bibi kurushaho ariko ndabigiranye na sezishize urebye ikintu bita efficacité ya Sarpong Jules Urimwengu ntabwo bahushaga ibitego balonia za sirisimbaga hariya baziteraga cyangwa na kareba taraje urabona ko rero uyu mwaka wa mugani nkuko bivugaga arimo akabazo ka precipitation birashoboka ariko biragenda biza urabona ko icyo kwishimira gihari open play ikipe irakina ukabona ko byibuze umupira balo balo sukil donc umupira wa premiera ya precision yari hasi cyane rero ya precision nicyo kiza cya precision nyine nuko kwereka hari amakosa ubaze rero none mugiye muri champion mutarakoze precision mukajyana mari ya mafuta ngana kuriya nicyo kiza cya season kandi ikiza cy'icyo ekipe nkuru nka Rayon Sports ifite abakinnyi bakuru nuko amakosa barayabona kandi bakayakosora kuko niba wararebye duhereye kuri match Rayon Sports yakinnye na Police
mu irushanwa ry'agaciro ukareba match Rayon Sports ikurikizaho ikina na Mukura iratsindwa kuri finale Coupe cya Nice Kigali iratsindwa kuri penalty ariko buri gihe niba uzikoreye umupira buri gihe wabonaga ko ari changement yagiye iba wabonaga ko ari akantu kareza ari evolution igaragara buri wese tugiye tugize kuri gasogi nubwo Rayon Sports ashobora kutsinda ariko Rayon Sports ntambwira ko yakinye nabi iriya match yakinye neza amahirwe aba makeya Kigali none nubwo batangiye kwerekana yuko Rayon Sports yahindutse kandi irimo kugaruka mu bihe byayo byiza ejo nindi rero nabwo ikintu kirimo cyiza ndimo kubona cyane cyane ko umutoza yatangiye kumenyana n'abakinnyi be karite za buri wese ntabwo nk'amaramplasi makora nenye buriya njye nshaka kureba umutoza ntabwo murebera kuri 11 yabanjemo murebera cyane cyane kuri ramplasi cyane cyane tactique apana kumbwira ngo kanaka arananiwe ngo reka nshyiremo kanaka ako ngako niko tugiye kugaruka mu byaranze uyu mukino kuko hagaragayemo ubuhanga bw'uyu mutoza witwa Javier Martinez Espinosa Rayon Sports yatsinzwe igitego hakiri kare ku minota 21 ni ku burangare bw'abakinnyi bugarira bacometse umupira muremure maze rutahizamu ikipe ya Espoir akorerwa ikosa na Rutanga Eric haboneka penalty ihita ininjizwa neza na rutahizamu w'umunya Uganda Fred Chambade uri muri ikipe ya Espoir hahitaba ba rutahizamu beza b'ibigango kuko burya rutahizamu muremure ufite imbaraga uko byagenda kosa gora defense aha urumva rero ikintu nabonye cyiza nanone cyo kugarukaho Jean Paul ni reaction nyuma yo gutsindwa igitego n'ikipe ntunka Espoir Rayon Sports irareaje cyangwa icyuno uwo muri ikipe rero sase nubone ikipe nkuru ubundi ushaka gutsindwa igitego konsanta ugatuva muri match ako kanya kandi wowe muri match mu peru gitangira bimvikana bagutsinda nibindi ariko Rayon Sports uzayirebe reka mbaho rugero nko kuri ku mukino wa gaciro aho yatsindwaga na Nice Kigali ku mukino wa nyuma muri buka yuko mwabonye effort yakoze kugera ku munota wa nyuma babona yuko il faut y croire bavuga bati birashoboka biracyashoboka kugera ku munota wa nyuma naje ubundi rero bongeye kutwereka yuko kwitsinda igitego ahubwo ubuyibukije yuko ari Rayon Sports udashobora gupfa kuza kuyisuzugura uko yiboneye cyane kabisa ni nyuma y'iminota 9-10 yonyine Rayon Sports yahise ibona igitego cyo kwishyura ni uhanga arakana rukomeje turimo twintroduza abakinnyi ngo Iranzi Jean Claude ngo indwanyi the fighter wewe tuvuge indwanyi nabo tuvuge makofe turashaka kuvuga ikibuga nabibonye muri match yo muri iyi weekend imvura yabaye nyinshi mu karere ka Huye bukonje bwari bwose n'umutoza araza kubigarukaho ariko Iranzi ni umuntu wari witeguye kugonga na gutera tackle gutabaraho bikomeye kurwana wa mugani sa makofe ariko kwitangira ikipe ni Iranzi rwose abahari ntabwo ari byo guhagarara mu kibuga ngo arebere Iranzi arahari aratanga ibyo afite byose yenda aze kuza kunanirwa birashoboka nibyo ariko igihe ari mu kibuga ntacyo yakwimyeho cyacu warakuriye itanze ijana ku ijana ku munota 32 rero yaje gutanga assist yateye corner ashyira umupira ku mutwe wa Iragire Said yatesipye neza rero arabirukaga kuri nya kwigendera katauti imana imwakire kwizera ko ari aheza katauti bajya gutera ku corner akantisipa akagenda sa n'usatira umupira akawubeshura ku buryo akaza kuri premier pot akaza kuri premier pot hanyuma umupira gasanzwe uteshaga agatwa k'inyuma gutya umupira ukajya buryo niba buri umunyezamo umeze gute ntabwo awukuramo yewe aha Rayon Sports ibonye igitego cyo kwishyura rero amakipe yombi akomeza gucungana Rayon Sports ihusha uburyo bwinshi bwabazwe Jean Paul Biya byanashoboka ko Rayon Sports ibona ibitego byinshi muri iriya match Sarpong Michael Gilbert Mugisha iyo bazi ko bari mu bihe byabo ntabwo bavuga ko batafashije ikipe barakinye muri open play mu mukino muri rusange batanze ibyo bari bafite byose ariko ka kantu ko gutsinda sinzi icyo baza gukora mu bijyanye no kuganirizwa cyane cyane mu mutwe kuko yaba Gilbert ashobora nibyo kugitsinda ariko arata byinshi yaba Sarpong uyu munsi ari kurata byinshi ntabwo ari bibi kuko byibura abayagezeyo kugira twabonye mu gaciro n'uwo turi kureba ni hano ni burayi kabisa biratandukanye kuko umukinnyi aragucenga aragupasa ariwo nini urabyuka ko mugeni yavuye hagati agize ikibazo cy'uburwayi Rayon Sports noneho hazamo akantu ko guhuzagurika muri mediane uyu munsi mirafa yayigeramo we na Commodore n'abantu bamaze gustabiliza uburyo n'umuntu watinyuka aravuga ngo mediane ya Rayon Sports ifite ikibazo yababeye kuko ni mirafa ndi kubona ufunga umupira
akawutanga neza akawambura neza nta urasa kuri batatu akawutanga ku mudefenseri wa nyuma akaba yawambura neza Sanford narabonye kwezi Kigali na Haruna none mwiza cyane mwiza ni mwiza burya ngo ni se wa Haruna na se wa Miraka aravuka ariko yaravuze ngo ntabwo azi iby'amasano cyane ngo oya nari mubaje kuri Jihad ani kuri Jihad arabiza aravuga ati je ababyeyi banje data na se baravuka none se Jihad bimufite icyo mufana cyangwa we ari ku ruhande rwo kwa nyina wa Haruna arabaga kwa nyina wa Haruna aravuga ati aho ngaho kuri Jihad ho Jihad n'umwishwa Haruna Jihad n'umwishwa Haruna arumva ko rero Jihad we na Mirafa ntacyo bapfana ariko Haruna na Mirafa ni mukuru we kwa se wabo byonyine guhura na Mediane irimo Haruna irimo Zidane irimo Titi irimo Rashid Kalisa ishobora kuri Mediane iri mu nziza kurusha izindi hano mu Rwanda akayimetriza byagaragaje ko ari umukinnyi witeguye guhanganira umwanya yavuze ngo Haruna ngo umuburebye imyaka myinshi cyane ngo ku buryo nzo ukuntu yakumupira nje kubona na chenga abana aje kugera ngo izi speed nkoresha niba ngenda nihuta niba ngenda gahunga te matango zisoni ati byo byose rwo guramfasha niba ni byiza cyane niba ni ukinye ukiri muto kuriya ukiri muto kuri ukabona afite na forme birashimisha cyane ariko hari ikintu yavuze cyane nakunze cyane ni bya bindi nyine team spirit muri Rayon Sports irahara akavuga ati tekereza naho imurani nasimbuye na twaye umwanya nishije nishije aza kumbwira ngo petit frere uhagaze neza komereza aho komeza ugire gutya sertemwe akaza akakubwira ati urabishoboye yaranze akaza akakubwira n'abakinnyi bamenyere bamaze igihe kinini mu kibuga avuga ati ibyo byose yari yarakuru banjye barimo kumbwira kuri ya bintera imbaraga zo gukora ni byiza rero akomereza aho ngaho kumushima gutya ntabwo twebwe twajya tugenda tutavuze ibyiza umuntu abageze aho arabatubwira ngo turashimagiza ngo kaba byatuhara cyari kare ngo ntabwo yakabaye ngashimira kare ko gukora neza se ni ryari utegereza kuzakora ryari abantu gukora neza gifite imbaraga se uragira ngo bizagenda nibyo turamushima turemeza yuko arimo gukora neza cyane bishobora no kuzafasha na Imran akabona yuko afite umukonkwira hariya nawe akongera imbaraga agakora hari ikindi kintu baza kubona ku mutoza kuri match nk'izi nk'ebyiri urabona ukuntu Sarpenga kiraga mu minsi yashize akaza hagati akagaruka hagati gushaka imipira yayitanga imbere akabura gushatse ni byiza ucenze abantu ni byiza ariko si uruhande wari umuhabwe ukaba wize hagati byagize aho rero ntekeza ko ari kosinyi mutoza maze kubona avuga ati wewe guma hariya umahariya si Dibe natakugeza umupira ndabimubaza ariko urumva uzanacunge Sarpong niyo si Dibe arimo nayiranze burya ikibi ni ukubanzamo Yannick na Gilbert kuko Sarpongo icyo abwiye Gilbert aracyemera kubera matirite n'icyo abwiye Yannick aracyemera akaba yahungira hamwe ku ruhande cyangwa hino ariko uzacunge iyo iranze arimo abura hamenera kuko konsinye ya mbere y'umutoza njye narabyumvise kubwira ati nizere ko muri bakuru aho ngaho niho nagukize shaka uburyo ugeze umupira kuri Sarpong kuko ntaguhungiraho muragombera ku mwanya noneho n'umupira ni muntu awugezeho waburutse kwa Sidibe Sidibe ntiyakwemera kuhava ikibazo kiraza kuba nde wenda kwa Gilbert aha ubwo rero wari gudu koci ni nziza igaragarira buri wese ahantu umuntu atanabijyanishanya ni remplacement tactique yakoze Rayon Sports yaguze igitego mu gice cya kabiri urabona ko anabihereye ikeneye gukora surnombre muri mu basatira yes yaje gukuramo Komodo Olokwei kimwe umuhanga wari wana neza wari na wanagize n'akabazo ariko ku mutwe cyane ariko yavuyemo ubona atabyumva agikeneye gukina yinjiza Bizimana Yannick ngo basatire bashyira igitutu kuri equipe adverse yabo cyose nombre muri defense adversaire cyane none anga ni witu nabonera ikizere none umutoza ashobora kuba afite Nizeyimana Mirafa yaramubwiye ati none ugiye gusigara uri equipe rawe wenyine aba hari Sidibe hari Sarpong hari Yannick hari Gilbert hari Nayiranze abantu batanu bashobora gusatira bose bagomba gushaka igitego urasigaye uri equipe rawe nyine nuko nguko umutoza yise bipanga ubwo hari umuntu ushobora kureba nkuko ngo gatava ngo umutoza izera place maze twabihere cyagiye tuvuga igihe yavanagamo Sidibe kuri match ya AS Kigali yari yabanje kuvanamo Gilles abantu bava jire amwe ni time ya gutsinda igitego ntabwo umutoza wiyamini yamubwira ngo ni time ababizi ko igitego baragiprepara bakagishaka bakagitsinda ntabwo ushobora kuba kuvuga ngo abantu ngo sani sa ibyo ntabwo rwose ku mutoza wiyamini yabikwemerera yakoze remplacement kuva wa munsi muzigo mu kiganiro twabigarutse tuvuga tuti zina ni remplacement zikorwa n'umutoza uzi icyo ashaka uzi icyo akora ni remplacement y'ejo ya y'ejo bundi hari umuntu ushobora gutekereza ko kuvanamo ku modora ari amahano
ariko urugiye kubireba bavuga ati bo ngomba gukarya siri nombre muri adverse muri ka adverse nukongeramo rero undi mu gufata risque nkavanamo mu recuperateur umwe amazi undi mwataka nta mpamvu yo gukinisha ba recuperateur babiri kandi ushaka ibitego nkazanamo umwataka indi remplacement rero noneho ijya igikenya noneho amaze kubona igitego cye cya kabiri yanika kimara kujyamo nta n'iminota 5 yamaze mu bahise basatira barasatira babona penalty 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 yakozwe n'umugabo w'ikipe ya Espoir yakoze umupira nakaboko penalty nibwo nabonye ikintu bita Rayon Sport buryo gitera pressure penalty yarabonetse Sarpong arahunga ariruka ariruka bajya kumugarura bamyanga ahubwo ahorora rutagati niwe kapiteni wa gati fata risque kandi umutoza yari yagiriye icyizere rutanga agomba kuba gifite ihunga bona ya penalty ariko bundi bakamera yifashe wa Nayera yifashe kubw'amahirwe Sarpong yaravuze ati byorera ati rutanga fata baro itere rutanga atera contre pied nziza penalty rinjira ubundi rutanga gutanga atera zera penalty icyambwe rutanga ntabwo wambwira ukuntu nawagiye umuntu gukena ku Afrika jamo ndibere se retira kurera izi n'uri gukorera n'umuzaza uri muri metero 33 kawuke ukaje muri mare kuri match ya Kigali Jean Paul na yari yasohotse ntabwo bibonye rutanga yatsinze igitego bamuha penalty arayanga baba afite ubwoba Rayon Sport itera pressure yatari urumva ariko iyo kuri Sport iyo yarayifashe yayitera neza iraninjira biba ibitego bibiri kuri kimwe habura iminota nka 12 ngo match irangire umutoza yise yongeye akora indi remplacement nayo y'ubwenge cyane tactique nayo arundi umuntu yavuga ngo Sidi bavuye mate no akeneye noneho kurinda ibitego bye bibiri kubera ko yuko yamaze kubibona ntabwo rero mu recuperateur umwe yafasha defense kurinda kurinda izamu amuvanyemo yinjijemo imurane none remplacement tactique ndiyo umutoza usimbura umukinnyi kundi rega buryo ushobora kugira gutya ukavuga ngo yenda tuvuge Radu aravunitse cyangwa arimo gukina nabi ukazanamo Nyandwi Saddam iyo ni ramplacement post kuri post umuntu wese yanayikora iyo ngiyo umuntu wese yayikora rwose cyane ariko nubwo n'umutoza ukoze ramplacement atari umwanya kuri mwe ku mwanya ziba zita ramplacement tactics zirimo ubwenge bwinshi cyane none byaje byana guhira rero mu byukuri bayerekanye ko uzi icyo gukora sasa rero iminota ya nyuma barayikinye barakontrola bashobora kugarira bararinda Rayon Sport irangiza ibonye amanota atatu iminota ya nyuma umuntu yavuga ati ntabwo yari myiza cyane kuri Imran Nshimiyimana warugiye mu kibuga asimbuye harimo amadeshe harimo amakosa yakoze ariko abagenzi bahanga niho naboneye ko urugamba rurwanwa na bose Iranzi Jean Claude n'uwitwa Gilbert Mugisha baragiye bakora icyo bita amakuvertire kubona Iranzi arimo arakoboka tera tackle tabari ikipe imvura yari yaguye ari nyinshi ariko niba rwose atwumva bari mutwumva rwose Imana ikunda Rayon Sport Imana yahaye umuntu witwa Iranzi Rayon Sport kabisa akatiye n'amakoroneri meza cyane cyane nabo bajya of course nabaje nabo nabo no rese Elvis Elvis abifashijwemo ni uwo mirafa se tuvuga reka twumve rero reaction y'umutoza kuri iyi match yitwa Javier Martinez Espinoza no kubungabunga vestiaire n'abakinnyi be akabarinda cyane nubwo abakinnyi nabi kaje neza ntashobora kumufata atandukanye na bamwe bo mu Rwanda bane n'abazungu nabonye muri iki gihugu hari umutoza mwerutse kumva avuga ngo ariko ngo iyo ikipe yatsinze ngo mwebwe ngo mwibasira ngo abatoza ngo abakinnyi ntimujye muwavuga ngo kandi ngo nuko ari inshuti zanyu kuri njyewe nubwo ari reaction yakozwe n'umutoza w'inshuti yanjye magara ariko njyewe ntabwo ari n'ubwo atari nziza ubundi uzumve Arsene Wenger ari n'undi noneho wagiye atunga urutoki umunyabajuriye ikipe itakaje amanota akagenda atunga urutoki umukinnyi ati ntimubimbaze mu bibazo gute kandi responsable iyo mutoza anatandukaniye n'abantu bavuga ati gendere ndi responsable w'iyi kipe yes ibizaba nijye bizabazwa wigeze wumva na rimwe Arsene Wenger atunga urutoki umukinnyi runaka iteka yari bwo murimbaza ngo batoze ritaka ku muntu uzakenera ejo oya kintu gihari kindi nuko areba noneho le point positif n'umutoza mu technicien aravuga ati hari buryo bitagenze neza mu buryo gutya ariko icyiza nuko turi mu ntangiriro za championa barimo barakora bose bafite ubushake bwo gukora byibuze barabigaragaza Javier Martinez Espinoza reka tumwe well the reaction is very good it's very positive icyo navuga ku mukino ni byiza cyane kuko ubu tugize amanota 7 ni byiza kuko turimo kugerageza kwitwara neza no kubona umusaruro mwiza umukino ku wundi to have a good performance and to have a good results bo bonye itsinzi n'amanota 3 bigoranye kuko umutsinzi muvi inyuma niki cyaburaga urebye mu gice cya mbere yes honestly we had the
bad mistake. Yego twakoze ikosa ribi ryavuyemo penalty kandi byadutunguye. Mu byukuri twatunguwe. Gusa nyuma y'igice cya mbere navuganye n'abahungu nkoni impinduka ntoya kandi abakinnyi bumvise icyo nashakaga ubwo nakoraga impinduka byadufashije kongera imbaraga mu gusatira. Ikibazo cyari uko mu minota 25 y'umukino mana yanjye twatakazaga imipira myinshi cyane. Hari byinshi by'ingenzi twasaga nk'abatitaho ariko nyuma yo gutsinda igitego twese dutangira kwitwara neza. After the goal we react very good. Uvuze ko abakinnyi bumvaga icyo washakaga ubwo wakoraga impinduka. Icyo washakaga bumvise cyabari. It means like probably sometimes the player doesn't feel comfortable. Probably was the weather, we don't know, but the problem was to that my players they mu byukuri navuga ko abakinnyi batakinaga bisanzuye. Sinzi impamvu ahari birashoboka ko byaterwaga n'iki kirere. Nabasabye kubihindura no guhindura uburyo bwose bw'imikinire. Babyumvise neza bakoresha imbaraga, niyo mpamvu twaje kubona ibitego. Narutanga yakinye neza, nzi ko abakinnyi bose bari gukora cyane kandi bakora neza. Ku ikosa ryavuyemo penalty sinabibonye neza, sinanabivugaho cyane, gusa ndi umugabo ubaha ibyemezo by'abasifuzi. And I have my own respect for them. I didn't see penalty, but if the ref say that was a penalty, I respect them. Mu gice cya kabiri wafashe umwanzuro wo gusimbuza bamwe mu bakinnyi winjiza n'abandi barimo nka Imurane. Ariko iminota yakinnye birangiye adakoze ku mipira myinshi, ni nk'iki wamuvugaho? Sometimes you don't have to play many balls. Sometimes you have to what? Rimwe na rimwe hari ubwo umukinnyi badakeneye gukora ku mipira myinshi, ahubwo asabwa gufasha ikipe gushyira umukino mu ruhande rwacu. Yadufashije kongera imbaraga hagati, niyo mpamvu dusoje tubonye intsinzi. Then that's why we finished with this victory. Umukino utaha uzakina na Bugesera. Ni ikipe wakurikiranye imikino yayo myinshi, ni gute uza kuyitegura? Well, we have at least 2 weeks, one week and a half. We have 1 week and a half. Dufite ibyumweru bibiri, nako icyumweru n'igice tugiye gutangira kwitegura. Bugesera ikina neza, nabonye amahirwe yo kwikurikirana ikina na AS Kigali ubwo banganyaga ibitego bibiri kuri bibiri. Ku bwanjye tugomba gukaza hagati kuko bakina neza kuri za counter attack. Nzabyitaho cyane muri iki cyumweru. We have to work in the midfield because they are good in the counter attack, but I would do that during the week. Umutoza, twamenye ko Mugeni Fabrice yagarutse mu kibuga none imikino ibaye ibiri atagaragara no muri 18 ukoresha. Yaba afite ikihe kibazo? No problem. Remember we have to put only 3 foreign years. And actually my 3 nta kibazo na kimwe afite. Ibuka ko tugomba gutoranya abanyamahanga batatu gusa. Urebye ubu abona koresheje barimo kwitwara neza. Sarpong, CDB, Commodore n'abakinnyi beza. Kandi na Fabrice igihe cye kizagera. And actually my 3 foreign servers are working very good, so Sarpong, Sidibe and Commodore, they are doing it good, and Fabrice he will have his opportunity. Iki ni igisobanuro cy'umutoza w'umunyamwuga. Ujya gutenya umuntu umvise ko narwanye kuri Imran. Ati si ngombwa ko umuntu akora ku mupira. Ariko ni nabyo rero. Si ngombwa biterwa n'ibyo wagutumye. Ngo namutumye ko atuma umupira uguhuni wacu. Kandi byagera mu gihe bigezeho twanatsiye. Ushobora no kuvuga ati namushyizemo guzo ngo kanga abantu. Kanga abantu bamutinye. Ari nabwo ari ngombwa ko umukinnyi akora ku mipira myinshi. Kandi abafana nibyo tuba twishakira. Asubije neza cyane, ariko cyane ku bijyanye na kiriya gisobanuro atanze kuri penalty. Ati njyewe kandi buriya barabirebaga, ariko banze gukora commentary kuko bari abaprofessionnels. Urumva aravuze ngo twakoze ikosa ribi duterwa penalty, ariko bamubajije noneho iryo kosa mu buryo buri detail. Aravuga ati reka njye ntabwo nabibonye neza. Ati nabarabonye atari ko ngende umuntu ubaha ibyemezo by'abasifuzi. Rutanga yakinnye neza cyane. Ati rutanga yakinnye neza cyane. Ati rwose ati abasifuzi n'umusifuzi yemeje ko ari penalty, ari mu kazi ke ni penalty, ntabwo njye kubizana bamuha amagambo menshi cyane. Bwere professional n'umugabo rero twumva ushobora kuzagira kuzatwibagiza amarira ku kibuga kandi kantu hano kuri Fabrice. Ariko buriya Fabrice rero agomba gukora cyane, usibye ko shampiyona nini shampiyona ni ndende cyane, imikino bari myinshi cyane, nabyo bakaza kwa babona amakarita. So ntabwo rero nta mpamvu wamuganira yo guhangayika na Fabrice. Wamuganira w'umutoza nawe azagira opportunity nk'amarira gukora nk'umuntu umaze ibyumweru bibiri bitatu adakora. Agomba gukora cyane kugira ngo urwego rwe ruzamuke, rugere ku rwa Commodore, rugere ku rwa CDB, rugere ku rwa
runabarenge runabarenge kugira ngo abone uwo yice ubu ngo bano korohereza akazi umutoza kuko ubu ntabwo umutoza afite ikibazo cyo guhitamo batatu babanza mu kibuga ariko umunsi Fabrice azaba yagarutse ameze neza hari n'amakuru avuga ko yemwe na buri mwengo ashobora kuzajya kina nk'umunyamahanga icyo gihe bazatangira kugira akazi gakomeye cyane ko kwemeza umutoza ko guha umutoza akazi kugira ngo bimugore guhitamo batatu muri batanu bahari ariko uyu munsi ikibi ntaye ntaye abahari baracyakina neza ku Modore n'umukinnyi mwiza cyane Sidibo ntabwo twabona icyo tuvuga Sarpongo byinshi ntacyo twavuga kugeza uramutse urebye Fabrice kugira ngo ajyemo birasaba guhanganira umwanya na Komodoro yes sure ni Komodoro nibo bahuje kalite nibo uvuga ati muri Mediana arakina rekipera aragerageza kudistribuye imipira kuko Sidibo kinini indi style we ni umudistributeur abari inyuma ya rutayizamu akayigeza yarekwaho neza ahubwo abazaburukanisha bose n'arize iriya pass yavuye mu gatsi iyi pass yavuye mu penalty so wadakaye ku ruhande rw'ibumoso so wakoze pass kwa Sarpong cyane ko kuba abantu bijije umupira ivuga ko abantu yari bijije mu badefenseri nka bamwe ba espoir nako technique yo no azu umupira mu jisho rye kabisa tubushobozi cyane ariko rundi mukinyi nabonye uri buze ku kwitonderwa nabonye barano mushyize no mu baduhaye muri Lyon Sport Iragire Saidi no mukinyi uri responsable muri defense aratuje zero faute n'umuntu ukoresha umutwe n'umuntu ukeneye pressing ya rugwiro nubundi ngo akore yidagaduye nubundi abana mwe rero nuko mwebwe muri batoya muri ikipe yitwa Lyon Sport igira amahirwe bamugana ni ikipe y'Imana nta narimwe yigeze gore muri defense yayo umukinnyi ukinana na Macarme yitonze cyane turahera nuko enda duhereye ku bantu bitwaga ba Rutabingwa ubwo nanjye niho mperewe kuko nanjye ariwo nzi ariho narebye abo ba Rutabingwa hanyuma yaho habahaje bitwa ba Krizo abo ngabo habahaje ba Karisa Claude habahaje ba Richard Mukesa abakinnyi bose Mukesa giye ni mu bantu bicuza kuba haramubonye kuko ababiri batugiye ko Mukesa rumwe yari gitangaza yari gukora mu defense yo ku rwego ntamenye ko mbabwira iki kibazo nuko numva izina rye ritamenyekanye cyane nabwo kinije kinini yese agenda mu biri gina nabwo kinije cyane yesha Mukesa yari umukinnyi ukomeye cyane naba bamwitaga ngo rishari itimana ariko wundi twagarisha Mukesa umukinnyi utabaho mwiza cyane mwagera mu myaka yavuba urebye mu minsi yavuba rero yavuba bwo Foster afite karte nyinshi cyane yego na Saidi ibintu byo kudahubuka timing nziza cyane elegance mu mukino amarelance atabaho kugira sports kuri rase ni wa mbere mu iki gihugu amadueli ntushobora kumutanga umupira kuza ku mutwe mu gihe nka bakinnyi beza byose nka Thierry umukinnyi mwiza nawe ariko kugira ngo burya azarisise duel ku mutwe biramugora cyane akaba none akandi kantu uyu Saidi ameze nk'uwihariye ni umukinnyi udakunda duel kwa kazi ko afite uruti ruto ntagakunda duel ikintu akora ni iki agukuraho umupira utaragera duel yes ashyiramo amaguru ukabona agapira gakozeho rimwe kera bikaba byarangiye nta duel reka ni mwiza cyane rero afite ubwo rero nako kantu yafunguye konteri ye muri Lyon Sport ibitego yatsinze igitego cya mbere mu ikipe ya Lyon Sport match nziza kinye kuri sport yagomba gutuma tumu interview akatubwira uburyo arimo yitwara n'ikirimo kimufasha muri iyi minsi kinye gitego ni gitego cya kabiri kuri ino stade no vuga ko ari stade yanjye imenyereye cyane na ikiniye imyaka ibiri ndate muri make ndayimenyereye agize n'amahirwe ndatsinda ni gitego kuri stade isanzwe menyereye byabagoye gutangira igice cya mbere mwankesheje igitego hakiri kare amakosa mu bwugarizi ikibazo cyari iki nyerere yabaye kuri kapitene yagize retare gato asanga umukinnyi amaze kumutanga mu rubuga rw'amahina bamukoreye ikosa babona penalty mu gice cya kabiri kimubona cyakosotse cyaje gutuma mubona intsinzi ubundi umutoza yatubwiye kubera iki twibagiye style yacu tugaruke muri style yacu dutambaze umupira dukine umupira tugaruke muri style yacu nyene kwa twatangiye match duhuzagurika dutakaza imipira myinshi wabonye ko mu gice cya kabiri twagerageje gukurikiza konsinye z'umutoza dushyira umupira hasi tubona n'ayo mahirwe tubona n'iyo penalty nishe gitego cy'ikinje wari wageze muri pre-section y'amahugurwa ntabwo uragarukamo n'ubu muyo bahamagaye reaction yawe ubona n'ubundi ugifite urugendo aribyo byagakwiye je kuri njye nibaza nishaze umutoza kuba yamamagara kuba atamamagara nishaze hari impamvu yatumye wenyine nk'umutoza mukuru azi ibintu yatumye atampamagara ariko kuri njye bizamfasha kongera imbaraga peut-être no vuga ko hari ikintu yoba yaranenze kuri njye ariko bizama motivation yo kubandanya mpora cyane kugira n'ubutaha azanye ntekereze amamagara ajya kuvugisha mujye muvugana oya
hanyuma bakeka ko cyaba ari ikibazo cy'ibyangombwa ko nawe urimo wabigeze guhamagara wababwira iki ikindi babahamagara bababwira ku byerekeye ibyangombwa kuri njye migration barantumyeho ndisobanura neza batuma n'umubyeyi wanjye bigaragaza ko atari ikibazo na kimwe nagize n'ubungu murabona ko mu bakinnyi babaye suspendi kuri icyo kibazo ntarimo dusoje tumubaza ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda wumvishe umwana z'ubwenge ngo birashoboka ko hari icyo yanenze kuri njyewe ngo ariko bizantera imbaraga zo gukora cyane ni ijambo ry'abantu bafite icyo bazi ari undi ari kuvuga ngo urabona njye nabonaga mbikwiye urabona ariko aravuga ngo birashoboka ko umutoza ni shoye birashoboka ko ashobora kuba hari icyo yanenze buriya rero birampa imbaraga zo gukora cyane nanjye igihe cyanjye kizagera ni igisubizo cyiza cyane yes nuko hanyuma ngabo hari abantu batwohereje ubutumwa ariko mbere yuko tujya wenda tutararangiza iby'urugendo rwa hariya tuvuye mu kibuga nyuma yaho Fan Club bitare Bread Seed umuco mwiza wayo yakiriye ikipe ku cyicaro cyayo yakiriye abayobozi b'ikipe yakiriye abayobozi b'ama Fan Club baje barishimye bya byishimo barabisangiye noneho guhaguruka ihuye polisi y'u Rwanda iti mugomba kugerayo amahoro polisi ya Huye ihererekanya na Nyanza Nyanza ihererekanya na Ruhango Ruhango na Muhanga Muhanga na Kamonyi paka i Kigali ukuntu byari bimeze muri iyo cortege bafashe uzi voiture za polisi kamwe kajya imbere ya modoka ya panda gare niko bayita igihe inyuma ubundi bavuga ati abareyo bose bavuye kuri match harimo bus ya Lyon Sport harimo imodoka z'abayobozi abareyo bose baze muri iyi cortege tugende ikintu cyabaye baranabihutishije bya bintu bavuga ngo muri 60 muri 40 ingahe polisi yihutishe cortege kabisa abareyo bageze Kigali amahoro kandi bihuta batugenda neza gushimirwa cyane rero ni ibintu byo gushimirwa polisi yacu n'ubundi ariko si polisi n'abafatanya bikorwa beza ba football kandi ni gahunda yagereye amahoro yatureba twese iratureba twese kuko kwishimo gashogesha ntabwo ari byo kwishima gashogesha si byiza kuko niba aragiye kureba umupira wa Rayon Espoir Huye turashaka ko n'uwugisenyu uzawureba n'uwugesera yose uzayireba ufite amagara mazima uzayireba ufite amagara mazima polisi yacu rero bravo kandi ntabwo ari ubwa mbere ibyiza polisi ikora byo ni byinshi mukomereza aho rero natwe nk'abafatanyabikorwa turabizeza ko tuzakomeza kubatenga mu bitugu hari umugabo w'inshuti yacu dukurikirana cyane witwa Munana aratwandikira atubwiye ati ntimuze kwibagirwa ba defenseri bitwaga ba Picu gasanga na Picu nawe nuko Picu sinzi mpamvu nari mwibagiye nawe rafite amakaza menshi atubwira n'undi witwaga Tindo n'undi witwaga Papi Maka yabari ko bot karita yabo nka Papi Makara yari yarafite ntuza nziza afite detente nziza cyane yakiranga abakata utu yarapitwa yawe yaragiraga yarazi ko kumutwara umupira ku mutwe byari bigoye ariko ntabwo namushyiramo gato bakaba na Picu yari umukinnyi mwiza cyane yasanze rero calme cyane hanyuma Tindwa ubwo Tindwa rero uwo ngo bavuga ati Tindwa yes yari umukinnyi mwiza ariko again ntabwo namuzana muri range imwe ni abakarisa Claude yaba Picu abo ngabo bakareba Chrysostome babitabingwa bo ngabo barishan mukesa oya kuri njye ntabwo namushyiramo muri wenji imwe aha ni Rayon Sport bera ikipe y'Imana umuntu wo muri Sport nyandikiye turi ko twe ko tutayibonyera cyangwa Musanze ngo ntabwo bigeze bavihuye bafite cortege ariko sinzi ko cortege n'abafana batwari benshi babiri ano babiri se kwasaba kurde anyway namwe ariko yopo nziko namwe mwa bana b'igihugu namwe bara police rabatekereza ariko mu bushishozi bwayo ibona yuko ngira ngo hari abantu benshi no bashobora gutuzwa mu bundi kuko ari ukuntu bunda abapolisi mu mihanda baba bahari baba bagenda bacunga umuteka reka turebe ibitekerezo bike mbere ko dusoza ikiganiro cyacu minota ya tujyanye iyo yagize ati impera amashyi police yacu n'abareyo muri rusange nta twagezeyo amahoro twagiye amahoro tugaruka yandi twa supporters bafite ubuyobozi bushyashya yes umuntu bita Ngabonzima Fils Eric akaba ariko yitwa na Bill Hundi umusilamu yitwa na Bill Nyamara Fils agize atya abaye perezida urumva wa Trust Supporters
Vice Perezida bakarasira abakozi akaba umukozi wa muntu kubijyanye na gikundiro ya tumwitezeho byinshi muri fan club Trezorio akaba ari Bakare Sebastien basanga abantu benshi baramuzi se urumva wiremera kutukiza ibibazo by'inyota ingwaga si inyota wabona umwanya ahawe ni umwanya muzima hanyuma abajyanama yabaye Tony Pierre Claver ndetse na Rukundo Fidel ni komite y'abantu batanu bagiye kuyobora fan club ni fan club ubundi kunze kubyara wa president w'ikipe ya Lyon Sport hanga siho zito ni siho president Sadat yararira eh namuvunye na muzehe ruhamya mboga fan club ariko ikibazo urumva abo bana abantu bari bize barakeneye umuntu ugomba kuba akora cyane ufite imbaraga nibwira ko fils rero na Karasira na Ribakare Sebastien bazafasha cyane ubwo fils ubwo kongzi hanyuma hari ndi fan club y'icyano ngo yitwa Patrick Wakayonza ngo umure y'ukuri rwose ati narwa tubye Abdul nawe ntabwo namunenga kandi numvise mutamuvuzaho nabo twavuga nuko tutabavuga bose bavugaga batubonye cyangwa se baba ndi bafite ya quality ya leadership babasore bari bafite uruti runini ariko bakoresha ubwenge bwinshi cyane muri cyakicuro cy'abakatout baba ndi bakubita bashobora no kukumara mu mwuka ariko burya kagira n'umutwe nawe akagakinisha ubwenge nawe rwose turamushimye cyane uyu mubano witwa Patrick nawe ni kubibona natwe twemera ko rwatubyara umwe mu defenseur Rayon Sport beza Rayon Sport yatunze mu mateka yayo Sango Star allo aha ni turimo dusatira umusozo mbese tujya tugana ku musozo kabisa allo naramutse neza Sango Star igitekerezo cyawe nicyo tugiye gusorezaho Ego no mukunzi wanyu isa Ego nkabandi imwendo mu murenge wa Kigali Mhm mu murenge wa Kigali araho juru za Norvège Eh ndahabona Okay twishimiye intsinzi ya Rayon Sport Mhm ariko nyine kuri MK Card nabasaba Ego yegereza abakunzi ba Rayon Sport ku buryo ahantu twayisanga hakuyongera Urakoze cyane Ndabyumvise Jean Paul muvugizi Yego nubundi niyo gahunda urabona ribaza ritiko igera ahantu henshi hatandukanye kandi afite ama office niyo nzira igiye koroshya ibi bintu ku buryo ahantu hari office ya ritiko uzajya uhasanga n'umuntu wa Rayon Sport na MK Card hanyuma atange izo services zose bizuri sana mbere yuko tugana ku musozo witwa Rutanga Eric witwa Hervé Rugwiro witwa Amran Nshimimana witwa Iranzi Jean Claude reka tubinakimenye ive reka tubifurize kuza kubona insinzi rero ku mugoro wari umukino w'amavubi na Tanzania muvuza bakera kandi ari batandatu ni bose ari twe bageze bose barimo bose ni kimwe ni radu cyane radu twaradiza radu ni nani bageze ni bise babaye bakimwe radu Rutanga Hervé Rugwiro Amran Nairanzi Nairanzi hari wa biragesera nta aba ngabuza reka tuyifuriza amahirwe masa barakina n'ikipe ya Tanzania kafisa isa ku meje ya bareyo banze kujyayo abareyo baze kuganayo ubwo eh hano ni ikipe y'igihugu mu Rwanda y'igihugu nta kibazo rwose kandi harimo n'abakinnyi bacu abakinnyi batatu mu ikipe y'igihugu buryo bari barabo nabonye n'ama fan club ya Rayon Sport yagiye akoresha amabandero y'amavubi zaje kundiyo forever nabonye zi yafite ubwo rero baze kuba bahari muri rusange reka mbashimire umuntu witwa Richard ngabo nziza nanjye kuvuga akazi na honda kumwita ariko ndabyihoreye aranyandikiye ngo nanjye ese na urisha nawe se wari umudefenseri wari nawe ni umuntu wanyu wanjye cyane ngo nanjye nawe se wakinaga mu wakanga nawe nyine araza kuba yagiye kureba amavubi ya Bernard Butare turamushimye cyane ari mu bakiriye Rayon Sport rero twaza tuvuga yuko rero le bleu du sud muri abantu b'abagabo ari mu cortege wa coaster imwe ntiba mukomeze rero mugire ibihe byiza Jean Paul Nkurunziza wakoze cyane asante Jean-Lambert Gatare wakoze cyane nawe wakoze cyane ngabo wakoze Jean Paul mutumvise umurindi w'imvura mukaza kufata neza abakunzi ba Radio Isango Star mbere ya byose hanyuma n'abakunzi ba Rayon Time mu by'umwihariko mwese rero mwebwe bagenzi banjye turi kumwangaha mbifurije kugira intangiriro z'icyumweru nziza muzahahe muronke maze ashyira mu mpera z'iki cyumweru tuzahore mumbwira muti twarungu mwese rero namwe abadukurikiye baba bari mu Rwanda mu burasirazuba mu burengerazuba mu majyaruguru mu majyepfo mwese tubahoza ku mutima kandi turabifuriza yuko aka kavura kataza kuvamo ikiza ahubwo kaza kuvamo ikiza
Aha. Abari Burayi, muri Amerika, muri Asia, muri Australia, mwese turabakunda cyane. Niba yitwa Jean Paul, undi akaba yitwa Jean Lambert, ubwo nanyicatse nakwita Jean Lambert. Mugiye ibihe byiza rero.